ndabasuhuje yemwe mbahaye nikaze mwese igenda tubana umunsi ku wundi tuganira ku makuru atandukanye avuga mu myidagaduro no imbere mu gihugu cy'u Rwanda tuganira ku nkuru zimwe na zimwe zibicaracara ku mbuga nkoranyambaga hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda na Musimi TV na wigiwe nitwa Romeo Janvier ntangira nifuriza Pasika nziza abanyarwanda by'umwihariko abayemera cyangwa se n'abayizeza muri rusange kandi nihanganisha imiryango ifite akababaro bitewe nuko yabuze ababo kuri uyu munsi cyangwa se niyabuze ababo n'ubundi kuri itariki ya 18 Mata umwaka wari wese. Reka ngaruke kwa Pascaline Ingabire azwi nka Samantha muri filime nyarwanda itariki ya 18 ukwezi kwa Mata umwaka 2021 nibwo yabuze ubuheta bwe umukobwa ya Salothea Mayela by'umwihariko dore ko yari amaze kumubyara avuye mu kiganiro kuri Isimu TV kuwa 16 byari ku tariki 13 z'ukwezi kwa Mata umwaka 2021 kumugoroba avuye mu kiganiro kuri Isimu TV baganira ku kazoza ke by'umwihariko mu mwuga wa sinema ndetse n'uburyo yiteguye kuzamara igihe yitegura kubyara cyane cyane filime ze yarasanzwe asohora harimo nk'inzozi series igakomeza igasohoka. Yatangaje ko yabishyize ku murongo ari gukora cyane kugira ngo byibura nagira mu gihe cyo kubyara azaba afite umwanya uhagije wo kuruhuka nk'umubyeyi ukeneye kuruhuka kandi gutegura kubyara ndetse bikazagira n'icyo byangiza n'ubundi muri business cyangwa se mu ruganda yaratangiye rwo kuba umuproducer wa filime muri rusange. Uwo mugoro wo kwa 16 agitandukana na Sabe Murungi wa Isimu TV yageze mu rugongo ahita afatwa n'ibise, akimara gufatwa n'ibise ajyanwa kwa muganga, ageze kwa muganga biza kuza kurangira abyajwe ariko aza kuza kubyara umwana ufite amezi agera kuri 7. Icyo gihe yatangarije umunyamakuru wa Isimu TV ariwe Sabe Murungi Munyengabe akaba ari nawe nyiri Isimu TV amubwira ko ameze neza ndetse n'umwana yabyaye bebe primatire ariko arimo kwitabwaho n'ubundi n'abaganga muri rusange. Nyuma y'umunsi umwe gusa nibwo inkuru nyinshi amugongo yamenyekanye yagiye hanze ivuga yuko Salothea Mayela yitabye Imana nyuma y'umunsi umwe wonyine agize ku isi. Yari umwana ufite byinshi usobanuye ku buzima bwa Ingabire Pascaline dore ko yari n'impangaye cyane cyane ko yari yavukiye igihe kimwe n'icyo n'ubundi uyu Pascaline yavukiyeho dore ko Pascaline Ingabire avuka ku itariki ya 16 Mata buri mwaka. Uyu munsi kuwa 18 Mata umwaka 2022 yafashe umwanya ukomeye wo kwibuka ndetse wiganjemo n'amarira by'umwihariko yibuka umukobwa we Salothea Mayela witabye Imana ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa Mata umwaka w'2021. Yanditse amagambo akomeye kuri Instagram n'amagambo yahurikije ifoto ye ndetse ari amaze kubyara aho yararyamye n'ubundi ku gitanda cyo kwa muganga yemwe n'umwana amuri impande. Ni muri cyagihe umubyeyi abaruhutse yemwe anishimiye kubona imbuto y'urukundo rwabayo hagati ye ndetse n'abapa w'umwana by'umwihariko ari kureba umwana munota kuwundi. Biragora cyane ko umubyeyi ahumya cyangwa se asinzire ngo aheze mu gihe azi ko umwana ari impande ye. Samantha yanditse amagambo akomeye aho yanditse agira ati isabukuru nziza ya mbere iyo mu ijuru umwana wanjye mwiza Salothea Mayela impanga yanjye. Salo, uyu munsi dukwiye kwizihiza isabukuru ya mbere nk'impanga hamwe n'umuryango inshuti ndetse hari ibipirizo byinshi keke ariko aho kugira ngo uyu munsi wo kwishima duseka ducuranga umuziki hari ibirori imikino ari myinshi ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye dufite umunsi wuzuye imitima imenetse agahinda n'amarira menshi bigenda byagenda ati agahinda n'amarira menshi nibyo afite aravuga ati byagenda bite by'umwihariko mu mitekerereze yanjye nibaza uko wari kuba umeze maginga yangaya. Uyu mwaka ushize wabaye ingorabahizi kandi ndumva nubwo igihe cyashize ibi ntibizoroha. Kandi nubwo utari hano hamwe natwe na musi nagutekerezaho cyangwa ngo nkwifurize kuba hano kandi igice cyanjye cyarapfuye uwo munsi. Ndagukumbuye kandi ndagukunda cyane mukobwa wanjye mwiza iteka n'iteka ryose mu mutima wanjye. Gasubiremo aya magambo gatoya
Ati isabukuru nziza ya mbere yo mwijuru umwana wanje mwiza Salothe ya Mayela impanga yanje. Salo uyu munsi dukuye kwizihiza isabukuru ya mbere nk'impanga hamwe n'umuryango n'ishuti. Ibipiriza ari byinshi n'amakeke ariko aho kugira ngo uyu munsi ubu wo kwishima duseka tubyina umuziki ibirori imikino ndetse n'ibindi byinshi dufite umutima wuzuye umenetse cyangwa se dufite umunsi wuzuye imitima imenetse agahinda n'amarira menshi. Arongera ribaza ati byari kugenda gute mu mitekerereze yanjye nibaza uko ubu ngubu byari kuba bimeze. Uyu mwaka ushize wabaye ingora abahizi kandi ndumva nubwo igihe cyashize ibi nibizoroha. Kandi nubwo utari hano hamwe natwe nta munsi ntagutekerezaho cyangwa ngo nkwifurize kuba hano. Kandi igice cyanjye cyarapfuye uwo munsi. Bijyanye n'ama emoji menshi arimo amarira. Ndagukumbuye kandi ndagukunda cyane mukobwa wanjye mwiza. Iteka n'iteka ryose mu mitima yacu. N'amagambo agaragaza agahinda n'intimba by'umwihariko byashenguye uyu mubyeyi umaze umwaka abuze ubuheta bwe. Ni ibitekerezo byinshi bimwihanganisha kandi cyane dore ko n'imbuga nkoranyambaga ze yahinduye amazina ashyiraho amazina y'abana be babiri ndetse n'iryo rimwe dore ko ari kwitwa Salo Giana Pasi. Imfura yitwa Giana n'abakitwa Pasi cyangwa Singabire Pascaline. Reka nsabire umuryango wa Pascaline gukomera kandi cyane kandi I'm sure totally sure yuko marayika wabo ari mu ijuru kandi ari kubarebera. Inyenyeri yabo yatse mu ijuru izibazatse ni ya bibirimo ya Salothea Mayela. Nubwo bimeze gutya kuri Ingabire Pascaline by'umwihariko uri kwibuka umwana we ndetse wanashavujwe n'urupfu rw'umwana we mu minsi yashize hamenyekanye inkuru z'uko hari umunyamakuru wa BTN TV na Irusha Mokwe Celestin yitabye Imana kuri we ntago byoroshye yaba mu rugo kwa madamu ndetse n'ahandi agiye atandukanye inkuru yahinduye isura.